Havuga ngo: "Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona n'iyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo." Niyo mpamvu Petero we yabyanditse aravuga ati: "Rwose ntabwo byavuye ku mbaraga z'umuntu, ntibyavuye ahubwo byavuye ku Mwuka w'Imana." Izajya ikurinda muri byose. Wikwishingikiriza kuri ubwo buhanga, kuko n'Imana yabuguhaye itaguhaye kuramuka se ubwo buhanga bwakumarira iki? Kurikira ivugabutumwa, kuramya no guhimbaza Imana kuri YouTube channel God Official. Yesu niyamamare. Shalom, shalom, bwoko bw'Imana. Nongeye kubasuhuza, ni wa mucuti wanyu, ni wa muvandimwe wanyu, umuvugabutumwa witwa Hategekimana Innocent. Nishimiye kongera kubana namwe muri aka kanya. Imana ibanyongera iminsi yo kubaho kandi namwe mukaba mugihumeka. Imana irabakunda, ndetse idukunda twese kuruta uko twikunda. Hari indirimbo tujya turirimba ngo: "Kandi uko ikunda umwana wayo niko nanjye nkunda bitari bikwiriye." Ngo nari umugome, nuko impa Yesu ngo ambambirwe ku musaraba. Mu bo yacunguje ayo maraso nzi yuko nanjye ndimo. Ngo nzajya ndirimba kugeza iteka ryose. Reka tujye turirimbira Imana tubivuga ibitangaza yadukoreye. Iyo dutekereje aho twavuye, iyo dutekereje inzira twaciyemo, iyo dutekereje ubuzima, umva, twagombye kuba twarapfuye, hahandi bene wacu baba baratwibagiwe, imiryango ikatwibagirwa, ariko Imana ikavuga ngo: "Baho, kubera ko igihe gufite umugambi." Mu gihe Imana intije ubuzima, impaye akanya nk'aka ko kongera kugaruka imbere y'ubwoko bwayo, tuzajya tuza tuvuge gukomera kwayo n'urukundo rwayo. Imana ibahe umugisha. Nizeye ko ibyo twize ubushize hari ibyo mwashyize mu bikorwa, cyangwa se n'abandi mwaje mu nzira y'agakiza, nk'uko natwe twese turi abana b'Imana. Si umuzungu, si umwirabura, si umugufi, si umuremure, si igikara, si inzobe, twese turi abana b'Imana iyo twemeye Kirisito umwami n'umukiza. Mu ijuru nimwo tuzabibona ko nta vangura rihari. Mu Rwanda ho cyarakemutse rwose, nta moko tugira, twe turi Abanyarwanda. Genda Umunyarwanda, n'abenegihugu bose ni Abanyarwanda, nta bwoko tukigira. Niyo mpamvu rero nshaka ko dukomeza tukabera abana b'Imana, ariko mbere nshaka kubereka ko noneho kuri rya herezo, noneho Imana izaza gucira abantu imanza. Mbasomere mu ijambo ry'Imana mu Byahishuwe ibice 20, umurongo wa 11, havuga ngo: "Mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona n'iyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona abapfuye, abakomeye n'aboroheje, bahagaze imbere y'iyo ntebe. Nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo, bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Urupfu n'ikuzimu bijugunywa muri ya nyanja yaka umuriro. Iyo nyanja yaka umuriro niyo rupfu rwa kabiri. Kandi umuntu wese utabonetse ko yanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo ajugunywa muri iyo nyanja yaka umuriro." Igitabo cy'ubugingo nababwiye ko cyandikwamo umuntu wamaze kwakira Kristu nk'umwami n'umukiza we. Icyo gihe uba wahindutse umwana w'Imana, wahindutse icyaremwe gishya. Bya bindi byo kuvuga ngo uruwo kwa runaka, uruwo kwa ki, wavukiye mu byaha, ibi ni iwapi, ibyo ngibyo biba byarakuvanyweho, warabaye umwana w'Imana. Niyo mpamvu nifuzaga ko twakomeza kugenda muri iyo nzira yo kuba umwana w'Imana. Iyo dusomye hepfo yaho kugira ngo ubyumve neza, ni uko ibice 21 by'Ibyahishuwe bitwereka uburyo ururembo rwera. Umurongo wa 2 ngo: "Mbona ururembo rwera, Yeruzalemu nshya, rumanuka ruva mu ijuru ku Mana, rwiteguye nk'uko umugeni arimbishirizwa umugabo we. Numva ijwi rirenga rivuye kuri ya ntebe rivuga riti: 'Dore ihema ry'Imana riri hamwe n'abantu, kandi izaturana nabo, nabo bazaba abantu bayo, kandi Imana ubwayo izabana nabo iba Imana yabo. Izahanagura amarira yose ku maso yabo, kandi urupfu ntiruzabaho ukundi, kandi umuborogo cyangwa gutaka cyangwa kuribwa ntibizabaho ukundi, kuko ibya mbere bishize.' Iyicara kuri ya ntebe iravuga iti: 'Dore byose ndabihindura bishya.' Kandi iti: 'Andika, kuko ayo magambo ari ayo kwizerwa n'ay'ukuri.'" Imana yacu ishimwe cyane. Iri ni ijambo ry'Imana ry'ukuri. Bibiliya ni igitabo cyahumetswe n'Imana, si umwana w'umuntu wacyanditse, ni Imana yagihumetse, irangije ikoresha abakozi bayo bahumekeye n'umwuka wayo. Niyo mpamvu Petero we yabyanditse aravuga ati: "Rwose ntabwo byavuye ku mbaraga z'umuntu, ntibyavuye ahubwo byavuye ku Mwuka w'Imana." Uze ukayobora abana bayo, bakigisha abandi, bakava mu byaha bari barimo. Twese twari tumeze nk'amwe, ariko Imana yatugiriye ubuntu yo kabyara, ituma duhinduka abana b'Imana kubwo kwizera. Ndifuza ko uzicarana n'Imana, ikaguhanagura amarira mu maso yawe, ukabana nayo ubuziraherezo, ko nta rupfu, nta nzara, nta gahinda, nta mubabaro. Tuzahora twibana n'Imana iteka n'iteka. Izatubera Imana, izatubera umucyo. Nusoma Ibyahishuwe ibice 22, urareba uburyo tuzajya turya za mbuto twari twaremerewe zo muri Edeni, ukwezi, umunsi ku munsi. Bya bintu byose Satani yatubujije, ahubwo bizongera bigaruke muri kiriya gice cy'ibice 22 byahishuwe. Ku muntu usoma Bibiliya rwose, ntabwo twasoma kuko umwanya uba ari muto, ndabizi. Iyi si iradukurura, kuko iyo udakoze ntabwo urya, kandi iyo utiyushye nyine ntabwo wabaho. Ariko iyo ufite ibyiringiro ko uzabana n'Imana, ni ukuri ni iby'agaciro gakomeye cyane, kuko twese tuzapfa niba Kirisito atinze kuza. Ese uzapfa, iherezo ryawe rizaba irihe? Umuntu yaravuze ngo: "Ese kuba ucya bukira, ngo amaherezo azaba ayahe?" Amaherezo ni ugupfa, cyangwa se amaherezo ni uko Kirisito azagaruka akadutwara aho yaduteguriye. Ntawe uzi umunsi n'igihe rero tuzapfira. Ngirira neza wizere Imana, wizere Imana, wizere n'umwana wayo witwa Kirisito, kuko igihe kirageze yuko tubwiza abantu ukuri. Abantu benshi bari turimo turapfa amadini, ngo usengera kwitwa Inosa, kwitwa Fortune cyangwa David cyangwa Gadi ni amazina, cyangwa se aya matorero uburyo yitwa, ariko yose ashamikiye kuri Kirisito. Twese inzira ni imwe yo kujya mu ijuru, ni ukwizera Kirisito Umwami n'Umukiza, tugahinduka abana b'Imana, tukaba twanditswe muri cya gitabo cy'ubugingo cy'abazabana n'Imana ubuziraherezo. Ntabwo nifuza ko rwose wakubaka ku musenyi. Bibiliya niko tubwira mu bice 7 bya Matayo yuko hari abantu bubatse inzu yabo ku rutare, ngo imivu yaratembye, imiraba irakubita, imiyaga irahuha, byikubita kuri iyo nzu, ariko kuko yari yubatse ku rutare ntabwo yaguye. Ariko yubatse ku musenyi we, ngo ibyo byose byaraje by'imiyaga n'imivu, byose biyikubiseho birunda hasi, ngo ntiwaba ukibona n'ikibanza cyayo. Kubaka rero ku rutare ni ukubaka kuri Kirisito. Kubaka ku bintu, ibintu tuzabisiga, nshuti yanjye, nta na kimwe tuzajyana. Twe kwirirwa dupfa ubusa rwose. Reka twizere Imana yacu, tuyiringire, twizere n'uwo watumye witwa Kirisito, ko Bibiliya tubwira ngo mbere yo gushaka ibintu, banza ushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi byose uzagira gute? Uzabyongererwa. Iyo wamaze kuyiringira ukayizera, byose ni ibyawe. Humura rwose, ni ukuri ndabikwijeje ntashidikanya. Nzi neza ko Imana ari Imana igira neza. Bibiliya ikatubwira ko tudakwiye kwiringira ubwenge bwacu. Ntabwo dukwiye kwiringira ubwenge bwacu gusa ngo twumve bihagije, ahubwo twagombye kwiringira Imana yacu. Niko mu bice 3 byo mu Migani hatubwira. Ibice 3 byo mu Migani, umurongo wa 5 kugera ku wa 6, turavuga ngo: "Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe. Uhora umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira inyuramo." Imana yacu ishimwe cyane. Imana yacu nuyemera izajya ikwereka inzira ucamo, izajya ikurinda muri byose. Wikwishingikiriza kuri ubwo kuko n'Imana yabuguhaye, itaguhaye ukuramuka se ubwo buhanga bwakumarira iki? Ibi byose twoye kubifata, kuko ibi ni intizo Imana yaduhaye ngo tubaye tubyishimiyemo. Ahubwo ikibazo ni uko Satani aza akatugonganisha, ugasanga turamarana, turicana, kandi ugasanga byose turabisize, nta na kimwe tujyanye. Ese wazasiga nkuru cy'imusozi? Reka uzagende ushimwa kubw'imirimo myiza wakoze, bitume Imana ikwishimira, bitume Imana ikunezererwa. Nshuti yanjye, nyemerera rwose twibere abana b'Imana, tuzibanire mu bwami bwawe bwo mu ijuru, kuko izicarana natwe, izaduhanagura amarira ku maso. Kandi Imana ni ukuri ntabwo iteze kuzakureka, izahora ikwishimiye pe. Izaguhaza kurama, izaguhaza ubusore, uzagubwa neza. Ibyo rwose ndabikwizeza kuko njya mbibona iyo ntemberanye n'abuzukuru banjye, nishimye ukuntu mba mbona ukuntu ari byiza. None tekereza rero noneho kuzaba uri kumwe n'Imana, tuyikikije, hahora hakeye gusa, Imana ari itumurikira. Biriya byose nta na kimwe tuzabona mu bwami bwo mu ijuru. Imana iriho, kandi Imana kugira ngo ubone ko iriho ni uko uryama ukabona burakeye. Cya gihe usinziriye, umuntu yagutwara aho ashaka. Hari iriya ni integuza y'urupfu. Umuntu wapfuye aba yarageze ahacecekerwa, nawe ategereje ya mpanda izavuga, nawe akazuka. Ntacyo umuntu wapfuye Imana. Ijye idusanga iduhe gusobanura. Iyo umuntu yapfuye, umuntu ari mu bitotsi, ntabwo wamubwira ngo ngaho nsengera ngo Imana irakumva. Iyo umuntu yapfuye aba ageze mu gicucu cy'urupfu. Reka nkwifurize, inshuti yanjye, jyewe nawe turusheho kwizera uwo mwana w'Imana waje kuducungura, twoye kuzarimbuka. Dore twiringiye Imana yacu kandi tuyizeye. Turusheho kurinda imitima yacu kuruta ibindi byose, kuko ngo niho iby'ubugingo bikomoka. Ubugingo ni iki? Ubugingo bufite byinshi busobanuye. Busobanura ubwenge, busobanura ibitekerezo, bifite byinshi bisobanura. Ariko ubugingo buhoraho noneho ni ubuzima bw'iteka, kuzabana n'Imana ubuziraherezo. Ndakwifuriza kwizera Kirisito. Icyo kintu tuzajya duhora tukivuga uko duhuye. Nagira umugisha wo kugera kuri channel y'abampaye akajya ko kuva ijambo ry'Imana, nzajya nkubwira uburyo Imana igira neza ibikoreye ku mwana we witwa Yesu Kirisito. Reka duhore tuvuga ibyiza. Nta nakizwa nari umuntu cyane upinga abantu bakiriye agakiza, aho bariya se baturusha iki? Ko afite nimba ari amakote barayafite, natwe turayafite; nimba ari amakaruvati, natwe turayafite. Ibyo se baturatira n'ibiki? Ariko naje kubona icyiza cyo mu gakiza yonyine, kuzarama ubuziraherezo, naho waba warapfuye ukazongera ukabona Imana, ukayibona mu maso tutari twayibona amaso ku maso, uretse kuyibwirwa. Tukazabona Kristo wadupfiriye ku musaraba, akatwereka inkovu, akatwereka ati: "Nimwe napfiriye." Imana ikakwereka urukundo rwayo yagukunze, ikemera kuza kwihindura umuntu kugira ngo akunde abane nawe, kugira ngo agupfire ariya amaraso, nk'uko bya bitambo babitambaga, kiba aricyo gitambo kimwe kizima gusa gikuraho ibyaha by'abantu bose bari mu isi kuwemera Kirisito. Inshuti yanjye, kuki uwo munezero wowe utawujyamo? Nta kibazo bigusaba, kare wowe ubwawe gusaba kwitekerezaho. Ni ukuri, reka twe kuba abapfu n'abapfayongo. Ibi tumaranira nta kintu na kimwe tuzajyana. Ni ukuri, subiza amaso inyuma undebere. Iyo umuntu yapfuye ajyana iki, uretse iriya cercueil cyangwa iriya sanduku bamushyiramo n'imyenda nk'ibiri ingahe? Hari ikindi kintu bamushyiramo? Bamuha amafaranga, za modoka nziza, ya mazu meza? Ese ni inkweto se? Ni iki? Ibyo byose tubisiga hano ku isi, nta na kimwe tujyana. Ariko nyuma yaho tukazabazwa ibyo twakoze hano ku isi tukiri bazima. Iyo wapfuye biba byarangiye, inshuti yanjye. Nta kintu wakora iyo wapfuye, biba byarangiye. Mbabarira, jye nawe tuzibonera Imana, tuzigire mu ijuru, tuzabane n'Imana ubuziraherezo. Wabonye uburyo izaduhanagura amarira ku maso yacu y'imiruho twarushye hano ku isi, y'uburyo badutoteje, y'uburyo twahuye n'ibibazo byinshi bitandukanye. Ariko Imana ikavuga ati: "Abana banjye nibahumure, nabateguriye aheza." Reka rero Imana izarushe kubagira neza. Ngiye kubasengera kugira ngo umuntu wese utari wakira Kristo Umwami n'Umukiza, iri joro Umwuka Wera amusange, amuganirize, avuge ati: "Ese kuba ndiho mbikesheje iki? Kuba ndiho ni ukubera ubwenge bwanjye? Ni ukubera ubuhanga bwanjye? Ni ukubera ko se nzi gukora kurusha abandi?" Oya, kuba uriho ni uko Imana igiye gufiteho umugambi. Imana iragukunda, Imana irakwishimiye, itegereje ko nawe wavuga ngo: "Jyewe ubwanjye inosa nemeye Kristo ko ambera Umwami n'Umukiza, ndamwakiriye uhereye none n'iteka ryose." Nicyo nkwifuriza, nanjye niyifuriza. Imana iduhane umugisha. Data wera, mu izina rya Yesu, ubwoko bwawe mbuzamuye imbere yawe. Reka ubusange, ubuganirize aho yaba ari hose, Mwami, yaba ari umukozi w'abandi, yaba yikorera, yaba nta n'akazi afite, wabuze urubyaro. Mana, ndamusengeye mu izina rya Yesu Kirisito kugira ngo umuhe umwana. Abashomeri ubahe akazi, abari mu madeni, Mana, ubishyurire, abari mu macumbi, Mana, ubahe gakondo zabo. Ni ukuri, n'abari mu ntambara, turasenze mu izina rya Yesu Kirisito kugira ngo iriya ntambara ihagarare, kuko bose baremwe isi kugira ngo bayishimiremo. Iyo dusomye ririya jambo ryo mu Itangiriro igice cya 1 umurongo wa 26, ngo waturemye mu ishusho yawe udukunda, urangije uduhe ibintu byose ngo tubiyobore, tubinezererwemo. Ariko Satani ntabwo yigeze atwishimira. Ariko uwo mugambi we wose turawurogoye mu izina rya Yesu. Reka Afurika igire amahoro, Aziya igire amahoro, Uburayi bugire amahoro, isi yose igubwe neza. Mwami, turagushimiye kuri Imana ikora ibikomeye. Turagushimiye ko ugiye kurengera ubwoko bwawe, abatari bakumenya, Mwami Yesu Kirisito, ukabiyereka ko uri umucyo, kandi nugukurikira ntabwo uteze kuzagenda mu mwijima. Urakoze, Uwiteka Imana, ko byose ubikoze. Ni mu izina rya Kirisito Umwami wacu, amen. Imana ibahe umugisha. Bye, turabakunda.